إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اتقوا الله عباد الله حق تقوى، وراقبوه في السر والعلانية. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ishimwe ikuzo n'ibisingizo byiza kandi byuzuye bikwiye Allah subhanahu wa ta'ala. We watuyoboye idini y'Uislamu ikaba ari idini yuzuye kandi itunganye, nta na kimwe mu byo abantu bakeneye yasize, idasobanuye ndetse ngo ikigaragaze uko bikwiye. Ndahamya ko nta yindi mana iriho kandi ikwiye gusengwa uretse Allah subhanahu wa ta'ala, kandi ngahamya ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ari intumwa y'Imana akaba n'umugaragu wayo. Imana yamwohereje kuri iyi si akaba ariyo wasozereje izindi ntumwa zose n'abahanuzi. Mana nyagasani, nkundagaza amahoro yawe, impuhwe zawe n'imigisha byawe ku ntumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, we n'abiwe n'abamukurikiye n'abazamukurikira kugeza ku munsi w'imperuka. Dusaba Allah subhanahu wa ta'ala ko natwe yadushyira muri abo bagaragu ba nyagasani, bavandimwe b'Abayisilamu, Abayisilamukazi, banje kubagira inama nanjye nihereyeho inama yo gutinya Imana, dukora ibyo yadutegetse, twirinda ibyo yatubujije, kuko gutinya Imana niyo mpamba yonyine izadushoboza kurokoka ibihano byo ku munsi w'imperuka, dore ko ari ibihano bikomeye kandi bihambaye. Imana iravuga iti: abemeye nimutinye Imana uko bikwiye, muhe Imana igitinyiro n'icyubahiro n'igitinyiro ikwiye, kandi muramenye nimuzave kuri iyi si ngo mutabaruke murangize ubuzima bwanyu mutari Abayisilamu beza bari ku murongo w'Imana. Bavandimwe b'Abayisilamu, muri iyi minota mikeya tugiye kuganira ku ngingo yindi igaragaza ko ntabwo ari yo yonyine, ariko ibyo tuganira byose n'ubundi biba bigaragaza yuko idini yacu ari idini itunganye. Ariko tugiye kuganira noneho ku ngingo igaragaza uburyo idini yacu ari idini ifite umurongo ugamije gutuma imibereho y'abantu igenda neza, idini yageneye uburenganzira buri wese akwiye, ndetse idini yacu yanazirikanye abantu utatekereza ku bwawe cyangwa se utamenya ko hari icyo ubagomba, ariko idini yarabateganyije, irabatwibutsa ngo mu bo tugomba kuzirikana abo bantu nabo barimo. Ayo mategeko nta handi wazayasanga ategeka umuntu kwita ku bantu nk'aba ngaba tugiye kuvuga. Imana subhanahu wa ta'ala iravuga iti: wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب إلى آخر الآيات. إيمان سبحانه وتعالى مري آية إلى تبقي إلى إن كاد تجيك كجيرا نيزا نوكي تقوبا نوبي جيتشيرو بيتانو كاني كاندي كابيجيري تجيكو ndetse rinakurikirana n'itegeko rikomeye ryo gusenga Imana yonyine. Imana iravuga iti: wa'budullah, ngo mugaragire Imana nyagasani Allah wenyine, wala tushriku bihi shay'a, nimugire nimuzagire ikindi mubangikanya na Allah na kimwe. Iryo tegeko turarisanganywe, turarizi, ryo gusenga Imana yonyine no kwirinda kuyibangikanya n'ikindi icyo ari cyo cyose. Aho ntabwo ariho nshaka ko twibukiranya kuri uyu munsi. Imana ikomeza ivuga iti: wabilwalidaini ihsana,
Imana iti kandi nanone mutegetswe nanone mutegetswe kugira neza ababyeyi banyu bombi ababyeyi banyu nabo ntabwo ari cyo nshaka ko twibukiranyaho kuri uyu munsi Imana iti wabil walidaini ihsana wabidhil qurba Imana iti munagirire neza abantu mufitanye isano mu miryango yanyu babene wanyu banyogosenge baso wanyu banyokorome abandi mu muryango wanyu batandukanye ugomba kubasura ukabamenya abushobora kugirira neza ukabagirira neza abo ntabwo ntabwo ariko nshaka ko dutindaho muri uyu munsi akubwo birumvikana urutonde rw'abandi Imana yavuze tugomba kwitaho ababyeyi abo dufitanye isano ariko ndashaka tuvuge kuri babandi rimwe na rimwe tujya dutekereza ko Imana yabidutegeka utazasanga mu mategeko yanda yariyo yose ahari amategeko avuga ngo ayo mategeko agutegetse ngo kumenya aba bantu no kubafasha nta handi byo wabisanga uretse mu idini yacu ya Islam Imana iravuga iti wabidhil qurba waliyatana munajire neza impfubyi muziteho aho ntawe ntago ariho nshaka ko dutinda Imana iti wal masakin mugire neza abatishoboye abakene nabo ntago ariho nshaka ko dutinda Imana iti waljari dhil qurba Imana iti n'umuturanyi aho nawe ntago nshaka ko tuhatinda uko dusanzwe tubizi kwita ku muturanyi no kumumenya Imana iti waljari dhil qurba munamenye umuturanyi muri iyi aya Imana abaturanyi yarashyize mu byiciro bibiri Imana iravuga iti waljari dhil qurba wa huwa aljaru alladhi bainaka wa bainahu qaraba wa nasab aljari dhil qurba iravuga ngo munazirikana abaturanyi ariko munafitanye isano bishatse kuvuga ngo uwo nguwo agufiteho uburenganzira bubiri kuba muturanye ariko munafitanye isano mu muryango wawe urumva gufiteho uburenganzira bwa mbere bwo kuba ari umuturanyi akagira n'uburenganzira bwa kabiri bwo kuba mufitanye isano mu muryango urugero hepfo y'urugo rwawe cyangwa haruguru yawe hashobora kuba hatuye nyokorome mujomba wawe urumva ni umuturanyi ariko mukaba munafitanye isano uwo nguwo rero ubwo uburenganzira bwe bwikuba kabiri afite ibyo kuba ari mu muryango wawe akajya n'uburenganzira bwo kuba ari umuturanyi usanzwe Imana iravuga waljari ljunubi hari n'umuturanyi mutagira n'isano uwo nguwo afite uburenganzira gusa bwo kuba ari umuturanyi kandi nawe arabufite ugomba kumusura yarwaye ukamufasha igihe agukeneye ibyiza yagize mukifatanya bitanyuranyije n'amategeko ya Allah ibyago yagize ukamutabara ibyo ni ukumenya umuntu muturanye mutanafitanye isano akaba ari umuntu utuye hafi y'urugo rwawe hepfo haruguru inyuma imbere ariko nta sano y'amaraso mufitanye uwo nguwo agufiteho uburenganzira bwo kumumenya no kumwitaho uwo nawe dusanzwe tumuzi umuturanyi nta gishya kirimo cyane uwo nshaka ko tuganiraho rero Imana iti uwo Imana yavuze iti waljari ljunubi wasahibi biljam Imana iti na mugenzi wawe uri iruhande rwawe mwegeranye uwo niwe nshaka ko dutindaho mugenzi wawe yaqulu almufassirun المقصود بالصاحب بالجنب والصاحب بالجنب هو صاحبك في السفر وفي الدراسة وفي العمل وفي غيره نوفان قولنا ني ديني ياتي يدو تجتس نوكو منيا نوكو زريكانا نوكو جرنيزا ورسل نوم مفتاني سانو نمو نمو جنزي واوي وكي شايرو هاند مسانجي رجين دو متازران وفيهانو جي كامبارا تانوا دار السلام وتانوا دبي yaba muri bisi cyangwa mu ndege cyangwa mu bwato cyangwa muri gari ya moshi umuntu ntagaba yicaye wenyine hari undi babegeranye aho hafi uruhande rwawe uwo nguwo nawe Allah subhanahu wa ta'ala araduha umurage wo kumenya umuntu nk'uwo nguwo mu rugendo Imana iti wasahibi biljam na mugenzi wawe muhuriye mu rugendo muhuriye ku isafari cyangwa se uwo mwigana cyangwa uwo mukorana musangiye ibiro mukorana uwo ni mugenzi wawe Imana subhanahu wa ta'ala itigeze yibagirwa ahubwo yadutegetse ko tugomba kumuzirikana tukamugirira neza tukamubandira neza tukamwereka ubuyisilamu tukamwereka ineza y'ubuyisilamu akamenya ngo hano muri uru rugendo nagendanye n'umuyisilamu akabona itandukaniro ingendo yakoze zose ariko yagira amahirwe yo kuba ajyanye n'umuyisilamu begeranye ku ntebe cyangwa se bicaye hamwe cyangwa bakorana cyangwa bigana uno Imana ivuga ngo wasahibi biljam mugenzi wawe ukwegereye mudafitanye isano mudaturanye bihoraho ahubwo ari wo muhuriye mu gikorwa kirangira nk'urugendo n'akazi n'ibindi
wongo wana yabavani wa Islam idini yacu nawe yamuteganyirije uburenganzira bwe bisobanuye ngo nujya kugura amazi wenda muri bisi n'urugero hamwe abantu bahagarara bagura kantu niba hari icyo ufite ntuzigurire wenyine uzamuzirikane ni umuturanyi wawe Imana yaguhaye ikindi cya kabiri nasinzira mu rugendo wenda gatakaza ikintu uzagicunge neza umenye ko ari mugenzi wawe ugombe kumurebera nta ntiyazagira icyo gihungabana iyo ni inshingano yawe Imana iguha kindi mu rugendo harimo ibibazo byinshi bitandukanye nagira ibyago akagira ibibazo muvanye hano mugiye mu rugendo wenda huye n'abagizi ba nabi baramwibye uzamenye ko kumutunga ari inshingano yawe ko yagize ibyago muri kumwe uzabizirikane ibyo byose ni amategeko utasanga ahandi ahariho hose uretse muri idini y'ubuyisilamu gahunda y'imana yateganyirije ibyo abantu bakeneye byose ndetse inatekerereza abo abandi badashobora gutekereza ntawe ushobora gutekereza mu bantu ngo azategeke ngo umuntu azamenye uwo bameze gutyo uwo bahuriye aha kugeza n'uwo bicaranye ku ntebe y'urugendo aho nta handi wabisanga bavandimwe b'Islam undi muntu wa kabiri nawe nagira ngo tuganire ho bavandimwe b'Islam nanone ni umushyitsi umushyitsi nawe ni umuntu ufite uburenganzira idini yamuhaye uburenganzira Allah subhanahu wa ta'ala yamuhaye muri Qur'an ndetse no mu mvugo z'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndetse no mu bikorwa by'intumwa y'Imana yabaye urugero rwiza mu kwakira abashyitsi no mu kubitaho Imana subhanahu wa ta'ala iratubwira iti hal ataka hadithu dhayf Ibrahim al-mukramin iz dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qawmun munkarun faragha ila ahlihi faja'a bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala ala ta'kulun imana subhanahu wa ta'ala ila twereka urugero n'umuco mwiza tuvana kuri Ibrahim alayhi salam mu kwakira abashyitsi idini y'ubuyisilamu uburenganzira bwa mbere imana iha umushyitsi imana yamuhaye ni ukumwakira kumwakira ntabwo ari ibyo kurya gusa kumwakira ku mafunguro ariko mbere y'amafunguro umushyitsi agomba gusanga umwishimiye ukamwereka uburanga bwishimye ukamwereka uburanga bumwenyura ukamubwira ijambo ryiza ubwo nibwo burenganzira bwa mbere bw'umushyitsi mbere y'amafunguro kuko umuntu ushobora kumuha amafunguro ariko utamwakiriye neza rero kwakira ni ijambo rinini ritavuga kuzimana kuzimana ni icyo kurya ariko kwakira umuntu harimo uko umuvugisha uko umuganiriza uko umufata uko umwakira muri rusange mu buryo bwagutse cyane imana rero iraduha urugero icya mbere umushyitsi agira abavandimwe b'Islam uburenganzira umushyitsi bwa mbere agira ni uko umuyobora umushyitsi niba umushyitsi aje hano ku musigiti ubu ngubu mu gihugu cyacu nk'uko tubizi twese twiteguye kwakira abashyitsi benshi b'abanyacyubahiro bazabaje mu nama inama mpuzamahanga tuzi ya CHOGAM ni inama ihuza abayobozi b'ibihugu bigize umuryango wa Commonwealth abo bantu bose baje batugana nk'abanyarwanda natwe turi abayisilamu turi mu gihugu kandi nabo bashyitsi ndetse hazaba harimo n'abayisilamu baza gusarira mu misigiti yacu ariko ndetse n'abaje gusari n'abandi muri rusange aho turi hanze mu buzima bwa buri munsi tuzahura n'abo bashyitsi umushyitsi rero icya mbere bavandimwe b'Islamu adusaba kumwigomwa umushyitsi turamwigomwa niba umushyitsi batubwiye bati hari imihanda abashyitsi bazakoresha wikwinuba menya yuko ari umushyitsi agukeneye kumwihanganira hari igihe uzahura na mbutiyaje gatoya ugakererwa ariko ubwo uzaba wihanganiye umushyitsi wakiri nicyo ngicyo bisobanuye bivuga ngo aba ari umushyitsi wawe umushyitsi w'igihugu cyawe aba ari uwawe icyo ni icya mbere kumwigomwa nicyo bisobanuye turaza kumva kwigomwa no mu buyisilamu kwigomwa umushyitsi icyo bisobanuye icya kabiri umushyitsi akeneye kumwereka ishusho nziza kumwakiriza ijambo ryiza ukamubwira muri bimi yumva urakaza neza turakwakiriye turakwishimiye akabona aho yagiye ntawe n'abantu barakaye bamurakaye akabona abantu baramwishimiye akavuga ati muri kiriya gihugu banyakiriye neza iyo ni uburenganzira umushyitsi agufiteho yaba ari uwawe mu rugo yaba ari uw'igihugu cyawe yaba ari uwaho utuye ubwo nawe aba ari umushyitsi wawe ku isilamu ntabwo ivuga gusa umushyitsi wo mu rugo gusa icyo ni kimwe ikindi nanone uburenganzira umushyitsi afite iyo ari uwawe mu rugo abo ngabo wenda ntabwo dutegetswe kubagaburira kuko ntabwo ari abashyitsi bacu bo mu rugo rwacu ariko noneho uwaje iwawe umushyitsi wageze mu rugo rwawe noneho bwo umushyitsi wawe afite uburenganzira bwo kuzimanirwa
ariko twumvikane yuko kuzimanirwa naga nicyo gikomeye ahubwo ijambo wamubwiye uburanga wamweretse bwishimiye icyo nicyo umushitsa gukeneyeho cyane kurusha ibindi tugarutse rero ku mushitsi wo mu rugo umushitsi wo mu rugo arazimanirwa kuzimanirwa ni ukumuha amafunguro niyo mpamvu Imana iratubwira iti hal ataka hadithu dhaif Ibrahim al-mukramin reka dufate urugero rero ku ntumwa y'Imana Ibrahim alayhi salam uwo ni intumwa y'Imana Ibrahim alayhi salam dufata urugero mu kwemera kwacu no mu mico myiza no gusenga Imana n'ibindi byose tumuvanaho urugero kandi tukamwigiraho yabonye abashyitsi rero ariko abona abashyitsi ariko atari yabamenya ariko abona baje mu mashusho y'abantu basanzwe y'abantu b'abagabo ubundi abo bashyitsi bari abamalayika ariko mu bushobozi Imana yahaye abamalayika ni uko malayika agomba kwihinduranya akihindura umuntu kugira ngo abashe gushyikirana na communication hagati ye n'umuntu Imana imutumyeho kuko malayika aramutse aje mu ishusho nyayo ya malayika nta muntu wahangara kuvugana nawe uwo bamutumyeho byarangira guha igihumura yazimiye yikubise hasi niyo mpamvu malayika Imana yamuhaga ubutumwa igeneye ashyiriye umuntu malayika yagendaga akabanza kiyoroshya akaza mu ishusho y'umuntu nk'umuntu usanzwe kugira ngo ibyo avuga abashe gushyikirana no kumvikana n'uwashyiriye ubutumwa kuko aramutseje mu gitinyiro cye n'ishusho ye nyayo nta muntu wahangara kuvugana na malayika mu ishusho ye nyayo niyo mpamvu rero Imana irabanza ikamubwira ngo banza wihindure umuntu ugende mu ishusho isanzwe yoroheje abamalayika rero baraje ubundi bari bafite gahunda ebyiri banyuze kwa Ibrahimu mu rugo rwe ariko bigendera batari butinde bari bafite misiyo cyangwa se ubutumwa bari bajyanye bari bafite gahunda ebyiri iya mbere yari ukubwira Ibrahimu bamubwira bati tunyuze hano ariko Imana iradutumye ngo tuhanyura tugenda dukomeza tukubwire ko uzabyara umwana w'umuhungu muri izi zabukuru zawe ariwe Ismail alayhi salam ubwo ntago batinze n'ubwo butumwa bashaka kumubwira barambwira bati ariko twebwe turakomeje tugiye kurimbura abantu bo kwa Lutwi babandi bakoraga amahano y'ibyaha bikomeye birimo ubutinganyi n'ibindi cyane cyane icyaha cy'ubutinganyi n'ikimana yabarimburiye icyaha abatuye isi bakinisha ariko ni icyaha kiremereye cyane barambwira ati twebwe turakomeje tugiye kurimbura bariya abantu kubera ubukozi bw'ibi bwabo ariko Luti bane Ibrahim arabwiye ati inna fiha Luta qalu nahnu a'lamu biman fiha baramu Ibrahim agira ubwoba yumvise ko bagiye kurimbura hariya hantu arabwiye ati ariko nyamuneka muzirikane ko harimo umugaragu w'Imana witwa Luti alayhi salam uwo ngo ntagari umuntu mubi nta nubwo bariya amahano ayashyigikira ahubwo yararwanyije byaramunaniye yarananiwe ariko ntabwo ari muri iyo mico ndetse n'ibyo bikorwa by'abo bantu baramubwira ati humura nahanu alamu biman fiha baramubwira ati humura ntugire ubwoba twebwe tuza barimo uwo turimbura turamuzi n'uwo turi burokore turamuzi ntugire ubwoba ibyo nta kibazo gihari ariko icyo nshaka kuvuga bigaruka ku cyo turimo cyo kwakira umushyitsi no kumuzimanira Ibrahim alayhi salam amaze kubona abantu bageze iwe mu rugo yabafashe nk'abashyitsi be kandi nibyo Imana yatubwira iti hal ataka hadithu dhaif Ibrahim al-mukramin Imana iti ese wamenye inkuru y'abashyitsi b'abanyacyubahiro bageze kwa Ibrahim alayhi salam bageze iwe mu rugo barasuhuza bati qalu salama baravuga bati amahoro ababeho abari muri iyi nzu tubifurije amahoro y'Imana Ibrahim arasubiye qala salamun qaumun munkarun arabwiye ati namwe mugire amahoro ariko mwa bantu mwe simbamenye muri bande bivuga ngo biremeye kubaza umushyitsi muri bande ko ntabamenye mu buryo bwiza hanyuma baramubwira bati Ibrahim ubwo akibabaza ariko faragha ila ahlihi muri iyo aya mana faragha ni ukuvuga ngo Ibrahim yarinyabije kwinyabya nta nubwo ari mu mugenzo mwiza kwereka umushyitsi ko ugiye kumwakira ukabanza ukanamubaza ngo tukwakire oya ibyo ntabwo ari mu bupfura ahubwo umushyitsi wo muzanira icyo wamuteganyirije utagombye kumubaza icyo bisobanura Ibrahim yari inyabije ariyiba
aragenda imana ndabwiye ati faragha ila ahlihi ajya mu mbere aho babika agenda abwira umugore abwiraho mu rugo ati muzane izimano twakira abashyitsi fajaa bi'ijlin samin yaragiye abatoranyiriza itungo ryiza araribaga araritunganya araryotsa aritunganya neza bazanira inyama faqarrabahu ilayhim arangije arabegereza arabwiye ati ala ta'kulun arabwiye ati ko mudafungura bivuga ngo yabazaniye atari yabavugisha atababajije ngo bakire ngo mbazimane oya ntabwo baza umushyitsi ngo muzimane umushyitsi uje wawe ugomba kumuzimana nyine ntabwo ujya kumubaza urumva iyo waje umuntu ngo nguzimane ni nkaho utabishakaga wowe ntabwo utegereza uburenganzira bwe kugira ngo umuzimane ahubwo ni inshingano yawe wabonye umushyitsi kumuzimana ntabwo ujya kumubaza mu kinyabupfura wowe uramwakiriza icyo wateganyije قال الا تاكلون ارابزاتكم مدفونغورا بيفغانغو يارابازاني فقربه اليهم ابيجيرزا ريا زيمانو ارشير imbere yabo arabwiye ati karibu mufungure abonye batinza ati ko mudafungura bivango nabazaniye nabateguriye icyo mufungura ni mutangire fa aujasa minhum khifa muzindi aya amaze kubona maboko yabo atateri ntambwe ngo ajye kwegera isahani yagize ubwoba arambwiye ati ariko aba bantu ni bande ugaratangira kugira ubwoba fawujasa minhum khifa qalu la takhaf wabasharuhu bighulamin alim baramubwira bati uhumura ntugira ubwoba twebwe ntago turya turagushimiye twe ntago turi abantu twe turaba malayika kandi abamalayika ntibarya ntibananywa muri kamere yabo ntago barya ntago bananywa ariko baramushimiye ko yabazimani ariko baramubwira bati twebwe ntago turi abantu twebwe turaba malayika tukomeje akazi wabasharuhu bighulamin alim bamuha inkuru nziza yuko azabyara umwana w'umuhungu bati kandi turakomeje kuko twabivuze aho bari bagiye kwa Lutwi kurimbura bariya abantu kubera icyaha bakoraga cy'amahano akomeye ariko icyo tuvanamo tugarutse ku isomo ryacu ry'uyu munsi bavanwe ba Islam ni ukwakira umushyitsi ni ukumuzimanira naho kwigomwa rero umushyitsi tugiye kureba kwigomwa umushyitsi noneho rero ubwo nituvuga kwigomwa umushyitsi ntabwo ari ibyo kurya gusa ahubwo ni ukumwigomwa icyo ari cyo cyose wowe cyari icyawe wa muhanda wanyuragamo wisanzuye cyane wirukanka ugiye kuwusangira n'umushyitsi hari n'igihe uza kumwigomwa uramenye ntiwinube cyangwa se ngo ube wamubwira ijambo ritari ryiza kuko ubona ko hari uko yakubangamiye uko umushyitsi ni umuntu uzagenda agasubira iwawe niyo mpamvu yitwa umushyitsi ugomba kumwigomwa ukamwihanganira ukamuha icyo wagombye wowe ukamwigomwa ibyo tubivana nabyo mu migenzo yacu y'idini yacu y'ubuyisilamu intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam yari yicaye n'abasahaba faja'a rajul ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam wa qala rasul sallallahu alayhi wa sallam li ashabihi man yudayifu hadhihi al-layla intumwa y'imana ibaza abasahaba haje umuntu yabwiye ati ya rasulallah laqad asabani al-jahd aramubwiye ati ya rasulallah njyewe ubu narakennye ndi umushyitsi ndahangaha nta muntu mfite unyakira unjyana mu rugo iwe nabuze aho ndara mbese mfite ikibazo rasul abaza abasahaba ati rasul yarabanje amujyana mu rugo abaza abagore be baramubwira ati wallahi ma indana shay ya rasulallah umugore w'intumwa y'imana aramubwira ati ya rasulallah hano nta kintu gihari cyo guha uyu mushyitsi murabizi intumwa y'imana yari yamaraga igihe nta kiri mu rugo intumwa y'imana iraza ibona kubaza abasahaba iti mani yudayifu hadhihi al-layla ninde muntu wajyana uyu mushyitsi muri iri joro faqama rajul min al-ansar faqala ana ya rasulallah umugabo umwe arahaguruka w'abansar ni abantu bari bakavukira i madina aravuga ati ya rasulallah njyewe uyu mushyitsi mumumpe mutware fadhahaba bihi ila baytihi arangije amujyana iwe mu rugo waqala limra'atihi هذا ضيف رسول الله فلا تدخليه شيئا arangije amujyana mu rugo abwira umugore we amuha briefing aramubwira ati umugore wanjye uyu mushyitsi ntagasanzwe ni umushyitsi duhawe n'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bityo rero nugira ikintu na kimwe yakuburana umwiteho tumwiteho bikwiye urumva umushyitsi w'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam umugore abwira umugabo ati wallahi ma indana illa qutu subya aramubwira ati nagira ngo nkubwire ngo yamubwiye ku ruhande mu ibanga ntabwo uvuga abashyitsi bumva ngo ntacyo dufite
yamushitse ku ruhanda amubwira turabizi ntacyo dufite ahangaha hamwe na kitu kereka musibi ibiryo bikeya by'abana bari bagiye kuryama bisigaye bikeya cyane umugabo avuga ati subhanallah turabigenza gute umushyitsi w'intumwa y'imana turabigenza gute bayifu rasulillah umushyitsi duhawe na rasul sallallahu alayhi wa sallam aramubwira ati nta kintu dufite kereka ibiryo bikeya by'abana bagiye kuryama natwe ntabwo turi burye abakuru ivuga ngo twabihariye abana n'ibikeya umugabo abwira umugore bavandimwe ba isilamu wa fi hadhihi alqissa muri iyi nyigisho harimo kwigomwa umushyitsi bikomeye cyane nk'ukuntu tugiye kubyumva umugabo abwira umugore ati ngwino hano fa idha arada subiyatul ashaa fanawimihim wa ta'ali fatfa isiraja aramubwira ati rero reka nkubwire ukuntu tugiye kubigenza abana bajijishe gatoya ubahe ibikinisho basinzire baryame batariye aramubwira ati nurangiza abana nibamara kuryama uze dutangire kurya n'umushyitsi ku biryo n'ibikeya ntabwo byaduhaza njye nawe nka ba nyiri urugo n'umushyitsi aramubwira ati nubona dutangiye kurya fapfa isiraje uzimye itara twe turamujijisha ko turi gukoramo ariko tudakoramo kuko umushyitsi ariye wenyine ntabwo yabyemera ntabwo umushyitsi waza ngo umubwire ngo urabona ngo ibiryo n'ibikeya ngo turabiguhariye hawezi kubari nta nubwo yanarya ntabwo yabyemera aramubwira ati kugira ngo tubigenze neza wowe zimye itara noneho nidukoramo turamujijisha rimwe ubundi twifate wajya agira ngo turi gusangira hanyuma itaragira ngo ryazimye wenda peteroli cyangwa ibindi byabuze umushyitsi bobe barifata bashobora no gukoramo ntibagire icyo bafata bakazamuriraho akumva amaboko ahuramo n'ayandi ngo ni uko babigenje umushyitsi ararya umushyitsi arahaga ariko atazi ibanga rya ba nyiri urugo icya mbere iyo hadithi murumvamo kwigomwa umushyitsi ku rwego rukomeye cyane rutanasanzwe ariko igikomeye cyane fisabah mu gitondo dhahaba rajulu ila nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa mugabo wakiriye umushyitsi yagiye ku ntumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallama wa anzalallahu fi haqqihi qur'anan yutla imana ihishura aya muri qur'an ivuga imyifatire y'urwo rugo bavandimwe ba isilamu imana subhanahu wa ta'ala uriya mugabo ageze ku ntumwa y'imana faqala lahu nabiyu sallallahu alayhi wa sallama intumwa y'imana iramubwira iti laqad ajiballahu min sani'atikuma intumwa y'imana iramubwira iti wa mugabo we nagira ngo nkubwire inkuru nziza intumwa y'imana ntabwo yari izi ibyabaye mu rugo iheruka ibaho umushyitsi intumwa y'imana iramubwira iti wa mugabo we nagira ngo nkubwire ngo Allah yashimishijwe n'igikorwa gikomeye cyane mwakoze cyo kwitangira umushyitsi no kumwigomwa wa anzalallahu qawlahu ta'ala wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa imana ngo yahishuye aya ivuga ibikuranga n'ibigwi by'abantu nkamwe imana iravuga iti yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa imana ihishura aya ivuga ngo ibigwi bigaragaza bemera imana nyabo icya mbere yuhibbuna man hajara ilayhim bakunda ababasanga bakunda ababagana ikindi cya kabiri wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu icya kabiri kibaranga ngo ntabwo bagira ubusambo mu mitima yabo nta busambo burimo mu byo bahawe icya gatatu gikomeye cyane imana iti wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa imana iti kandi bigomwa bagenzi babo bakabitangira bakabigomwa walau kana bihim khasasa kabone nubwo baba ari abakene kabone nubwo nabo icyo bigomwe baba bagikeneye ariko bashyira ku munzani bakavuga ngo uyu nguyu aragikeneye kurusha njye uko ngikeneye icyo ni cyo bita al ithar kwigomwa kwitanga ukigomwa icyo nawe wari ukeneye ukigomwa umushyitsi kuko iyi aya yahishuwe kuri bariya bantu uburyo bigomwa umushyitsi wabo baramwitangira hadhihi min sifati al mu'minin ibyo ni bimwe mu bigwi bigaragaza bemera imana nyabo babandi bemera imana bakazirikana umushyitsi bakamwitaho bavandimwe ba isilamu rero uko kwitanga ntabwo ari ku biryo gusa tubyumve neza intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam yitangiye abashyitsi batandukanye natwe abashyitsi baje batugana bagomba gusanga niba ari abashyitsi b'igihugu cyacu ni abashyitsi bacu nk'abanyarwanda
ngo nabashitsi bacu uko igihugu ni twebwe n'abanyarwanda twebwe tugituyemo icyo gihugu rero gifite abashitsi nabo bashitsi bari abacu tugomba kubitaho tukabereka umutima mwiza tukabereka uburanga bwiza tukabereka uburanga bwishimye tukabakira neza tukabwira ibyiza by'igihugu cyacu tukakibakundisha hanyuma igikomeye cyane tukabigomwa hari serivisi duhuriraho nabo bikangombwa ko izo bakeneye tubigomwa wa muhanda n'urugero n'ibindi byinshi bitandukanye igihe ugomba kumenya ntiwinube ngo ubwe ngo haba nabo baratubangamiye hoya ubwo nyine niyo mpamvu wigishijwe kwigomwa umushyitsi nicyo ngicyo bisobanuye intumwa y'imana sallallahu alayhi wasallam iravuga iti man kana yu'minu billah intumwa y'imana iti wemera imana n'umunsi imperuka falyukrim dayfa azajye yakira umushyitsi we neza a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahi rrahmani rrahim wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu ssalihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر فاستغفروا الله يغفر لكم انه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد واله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا اتقوا الله عباد الله وفنوا اسلام دسوزا ابن ايمان محمد صلى الله عليه وسلم الى فقتي من كان يؤمن بالله واليوم الاخر فليكرم ضيفه ابن ايمانتي وجائزته يوم وليله والضيافه ثلاثه ايام فما زاد فهو صدقه ابن ايمان صلى الله عليه وسلم yasobanuye neza abavandimwe b'isilamu ibi bisobanuro nk'uko twavuze nta handi wabisanga bisobanuye byimbitse kugeza ku cyo utatekerezaga wowe intumwa y'imana yarasobanuye iravuga ngo uwemera imana n'umunsi w'imperuka azajya yakira neza umushyitsi we ariko intumwa y'imana kubera ko ma faratuna fil kitabi min shayi wa kulli shayin fasalnahu tafsila mu idini yacu tuzasangamo ibisobanuro byimbitse ku kintu icyo ari cyo cyose idini yacu yanagennye gahunda z'umushyitsi wo mu rugo iwawe umushyitsi w'iwawe mu rugo turavuga iwawe mu rugo noneho uwawe mu rugo ntabwo idini yaretse ngo umushyitsi azaze gusa azahabe igihe cyose agere ubwo arambirana agore urugo aho yasuye ibyo nabyo ugomba kubimenya intumwa y'imana sallallahu alayhi wa sallam iravuga iti uwemera imana umunsi w'imperuka azajye yakira umushyitsi we intumwa y'imana iti umushyitsi rero intumwa y'imana iti ndetse umushyitsi ahabwa n'impamba wajayizatuhu yawumu wa layla intumwa y'imana iti umushyitsi we wagusuye cyane cyane wa mushyitsi utishoboye nk'uwo nguwo waje gucumbika niba umuntu aje gucumbika bivuga ngo yashiriwe niba yashiriwe bivuga ngo uretse no kuba wamucumbikiye ariko arakeneye urugendo azajya afite impamba yihe izamutunga muri rwa rugendo imbere ye afite intumwa y'imana iti jayizatuhu yawumu wa layla intumwa y'imana iti wa mushyitsi wagusuye ukamucumbikira mu rwego rwo kuba ari umuntu utishoboye yabuze aho arara yabuze aho arara ukamucumbikira ngo nguwo ngo afite impamba ugomba kumuha impamba y'umunsi nijoro amanywa nijoro nibura ukamupfunyikira nicyo bisobanuye ukamuha impamba kubera ko yaje gucumbika yashiriwe intumwa y'imana iti kandi wabiyafatu salatatu ayami intumwa y'imana iti ubushyitsi wa wundi wo mu rugo iwawe wakira iwawe ugomba kugaburira ugomba gutunga intumwa y'imana iti ni iminsi itatu niba wagiye gusura abantu nawe wikabya niba wagiye gusura abantu mu rugo uri umushyitsi w'abantu mu rugo rwabo turavuga umushyitsi wo mu rugo ahangaha umushyitsi wawe cyangwa wagiye gusura abantu hari aho wazindukiye ntabwo umara igihe kinini cyane kugira ngo utaza kugora abo mu rugo intumwa y'imana iti ugomba rero umushyitsi kumwakira iwawe mu rugo ukamwakira mu minsi itatu ahangaha ndi kuvuga umushyitsi iwawe mu rugo wagusuye wawe bwite intumwa y'imana iti rero ibirenzeho ku minsi itatu azaba ari sadaka uri gutanga nabwo ntabwo uzamwirukana niba ufite ubushobozi bwo gukomeza kumutunga ariko ibyo wakoraga mbere byo byari obligation byari inshingano ntabwo ari sadaka bivuga ngo ntabwo ari ubushake kubikora ni itegeko ya minsi itatu hanyuma ibirenzeho ubwo buri kujya noneho mu bwitange noneho bwo kwishakira ithawabu ariko bitari inshingano yawe
bahari wa Islam rero dusoza idini yacu ni idini yuzuye ni idini yasobanuye buri kintu cyose yagenye uburenganzira bw'ibyishuro by'abantu mu buzima bwa buri munsi bitandukanye aho twavuze uyu munsi rero twavuze ku muntu muhuriye mu rugendo ariwe witwa Wasahib bil Jam w'Imana yatubwiye ngo tujye tuzirikana no kugirira neza abantu duhuriye mu rugendo muvanye hano mugiyanye ahanaha mwicaranye ku ntebe musangiye intebe musangiye intebe yo mu rugendo gusa mu ndege mu modoka muri bisi n'ahandi uwo muntu nawe mugiyanye mu rugendo nawe ni inshingano Imana yaguhaye zo kumumenya no kumuzirikana uzamwiteho mugirire neza umubane neza muri urwo rugendo muri kumwe ku ntebe mwegeranye aho ngaho Imana yabuvuze muri Korani ni uburenganzira bwe undi twavuzeho ni umushyitsi umushyitsi wavanwe wa Islam twamuvuzeho byinshi tubona yuko agomba kwakirwa neza akitabwaho akabwirwa ijambo ryiza akereka uburanga bwishimye intumwa y'Imana tabasumuka fi waji ahika sadaqa intumwa y'Imana iti kumwenyurira mugenzi wawe ukamwereka uburanga bwishimye uburanga bumwenyura iyo ni sadaqa utanze Imana izaguhembera yewe wavanwe wa Islam ubwo ni umushyitsi muri rusange mu ngo zacu ntawe utabona abashyitsi nta n'utabona umushyitsi mu buzima bwo ku isi niko bigenda ariko niho by'umwihariko nk'uko twavuze dufite abashyitsi mu gihugu cyacu batangiye kuza abandi bari inyuma twitegure kubakira neza tubereke ineza y'igihugu cyacu no ku misigiti hari abazahagana harimo abayisilamu ariko hari n'abatari abayisilamu tuzahura nabo aho duhahira mu muhanda tubigomwe tubakire neza tubabwire ijambo ryiza tubifurize ikaze tubereke ineza y'igihugu cyacu n'imico yacu myiza bazagende bavuga bati twasuye igihugu gifite abaturage beza bakunda abantu bishimira abantu babakira neza ikindi ni ukubigomwa bivuga ngo muri serivisi z'imibereho yacu ya buri munsi hari ibyo duhuriramo n'abashyitsi hari iyo mihanda hari ahandi twakoreshaga tukisanzura twihanganire kuba hari uburyo tuzaba tutisanzuye nk'uko byari bisanzwe muri rwa rwego rwo kwigomwa wa mushyitsi ukamenya yuko nyine umushyitsi umwigomwa ukagira ibyo wigomwa ukabyiyima cyane ko aba ari umushyitsi nyine agomba guhabwa uburenganzira bwe dusabira amahoro intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nk'uko Imana yabitegetse ivuga iti inna Allaha wa malayikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون بكر عمر عثمان وعلي وأن سائر أصحاب نبيك الكريم وتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك الموحدين المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اغفر لنا ولوالدينا والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله تعالى على نبينا محمد وآله وصحبه والحمد لله رب العالمين قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله